Ngewe ntago ndi nyoko. Suzana, aho wamushyize urahazi. Ndi mama wawe. Ku buryo uza gukomanga hano uzi neza ko umugabo agiye Ntakomanga. gutaha. Nturi sheri wanjye. Umaze kukubuza inshuro zingahe kuza hano? Ese ubundi umora iki? Ntukongere kunyita so, narakwiyamye. Nzakwica. Ariko mureke mbabazi, ubu ushaka kunyicira hano mu nzu kubera iki? Ariko shawe. Ariko uzi ko uyu mugore ari umugome. Agnes. Reka ikanzu ya mukuru wanjye. Genda gake. Garuka hano. Umukobwa we, umwana we nyine akunda. Uriya ndamukura mu nzira. Nguhaye iminsi 3. Wowe urava ahangaha ari uko umbwiye ahantu Higiro yagiye, kuko niwe nkeneye. Ndahabwirwa n'iki se ko tutabanaga? Ubwo uri kubimbwira ngo mbigenze nte, ko nta kintu na kimwe ndi kumva muri wowe? Icyo nshaka ni Higiro, nta wundi nkeneye. Urapfukama ari uko umbwiye ahantu Higiro aherereye. Ibyo se urabimbwira ngo Dirama, bitange? ndi kubabara. Uri kubabara? Ndi kubabara. Urahaguruka ari uko umbwiye ahantu Higiro yagiye. Ntabwo ushobora kubyemera na gatoya. Uri kubabara se? Uri kubabara? Ibyo ngibyo birandeba njyewe. Icyo nkeneye ko ari Higiro. Hari undi nkeneye? Ariko ubundi turavukana. Tutavukana, ahubwo wowe kuba ushaka kugira ngo umpemukire. Ubu se ubimbwiye nk'umuntu, nk'abantu tuvukana, ukambwira ati Higiro yagiye aha n'aha, hari ubwo byakubangamira? Nta nubwo se nahita nkubwira ngo haguruka. Dirama, ntabwo nzi ahantu Higiro yagiye. Mbaye mazi nabakubwira. Dirama, ndi Yewe. kubabara. Umupfukame paka umbwiye ahantu Higiro yagiye. Iyo ubabaye se? Dirama, ndi kubabara. Uri kubabara? Iyo ubabaye. Si ubwo kuko mwambabariye mwabana mwe, ko ndamukiri bato, ntabwo mushobora kugira impuhwe z'umuntu mukuru. Ubu murabona hari abana ndi bubajyane koko, mwambabariye koko. Umva mubyeyi we, itegeko ryavuye ibwami ryavuze yuko ugomba kwimuka muri iri shyamba ukagenda, ko ntagomba kuguma aha ngaha. Mbese ubu ndajya hehe? Abana banjye ndabafata mbavane hano bose nababyariye muri iri shyamba. Murumva ndi buve muri iri shyamba nkajya hehe koko? Nta kintu dufite guhinduraho mubyeyi. Urabizi ko itegeko riturutse ibukuru rigomba kubahirizwa. Ugomba kwimuka ukajya mwa ruriya rusisiro, akaba ariho ujya kuba. Ubu ndagiye gute? Uragira ngo tujye dukore iki? Ntabwo nasubira muri ruriya sisiro, bahita banyica. Mumbabarire, Ntabwo ndabinginze, bazakwica. mumbabarire, mwambabarire. Bazakwica. Mwambabariye koko. Ushaka kuguma muri iri shyamba bikarangira n'ubundi upfuye. Ndabinginze, basi mumbwire mfukame, mumbabarire, ndabinginze. Nta hantu mfite ho kujya, nta hantu mfite ho kujyana abana, mbasabye Mubyeyi, imbabazi. natwe ntago ari ku bwacu. Nta byo gupfukama. Ariko ubwacu natwe twakakubabariye, ariko iyo itegeko ryaturutse ibukuru rigomba kubahirizwa. Uko byagenda kose. Erega n'iri shyamba inyamaswa zishobora kugusangamo zikakugirira nabi. Si byo se? Reba uba muri iri shyamba wenyine. Mwambabariye koko. Nibure Nta hantu mfite ho kujya. Nibure na hariya ngo ni mu rusisiro mu Gacyamo, nibura aho wabana n'umuntu ugucumbikiraho n'iminsi ingahe, ariko aha ngaha se harimo inyamaswa, harimo iki? Noneho umwami yabivuze. Ishyamba, mumbabarire, ntabwo nava. Ntabwo navamo rwose, mumbabarire, ntabwo, ndabinginze, mumbabarire, mbasabye imbabazi, mumbabarire. Ntabwo nta hantu najya, abana nagenda bajyana he? Mu rusisiro mbambonye bahita banyica, mumbabarire, bakanyicana n'abana banjye, ndabinginze, mumbabarire. Ariko sinabonye ufite abana bakuru. Mwambabariye koko. Hari umwana uheka urimo? Banyicana nabo nubwo ari bakuru, nta hantu mfite ho kubajyana, mwambabariye koko, ndabinginze. Mwana mwe, ukuri mumbabarire, ndabinginze. Hariya mu rusisiro sinajya, bahita banyica, baranyirukanye, bari bagiye kunyohera n'ubu ngubu, ndabinginze. Ese ubundi mubyeyi, kubera iki waje gutura muri iri shyamba kandi uzi ko ribamo inyamaswa? Ndabinginze n'ukuri. Kubera iki waje gutura muri iri shyamba kandi uzi ko ribamo inyamaswa? Mutari muri bundeke. Oya, we haguruka, we haguruka. Erega ntabwo ari ukukwanga. Ubundi iyo itegeko ryaturutse bukuru ntacyo tuba dufite kurihindura. N'ubundi ngaho haguruka ntacyo tubwire wahagurutse. N'ubundi reka nkubwire rero, kuguma aha ngaha kukurekera hano twebwe biratubaraho nk'icyaha ku mwami kandi yadutumye. Icyo usabwa ni ukubahiriza ibyo tukubwiye, ugaha amahoro ubuzima bwawe, nugenda ntabwo uzabura. Mumbabarire mbabwire inkuru yanjye. Mu rusisiro baranciye, baranyirukanye, bari bagiye kunyohera mu ruzi. Naje hano uburyo bwo guhunga, ndabinginze mumbabarire rwose. Baramutse bambonye bahita banyica, mbasabye imbabazi mwuka byaramwe. Ndabyumva huye. None se kubera iki bari bagiye kukuroha byagenze bite? Ni inkuru ndende mwabana mwe. Banteye inda nyibi iwacu kandi murabizi muco w'inaha ntabwo byemewe. Bafata umwanzuro wo kunyohera mu ruzi, naje nta ndimo guhunga, ndabinginze mwinkura muri iri shyamba. None mubyeyi twabigenza dute? Ko twatumwe n'umwami twabigenza dute? Ariko kuba ufite agahinda kenshi biragaragara, ariko nta kundi kuntu byagenda. Ntabwo nava hano, mumbabarire, mugume muri iri shyamba, mumbabarire. Umwami yabitegetse, mumbabarire, ntacyo gukora kindi dufite. Iyo itegeko ryatanzwe rigomba gushyirwa mu bikorwa, rigomba kubahirizwa. Rigomba kubahirizwa. Urihangana. Mwambabarire mukagenda mukamvuganira ku mwami, akambabarira nkiyamira aha ngaha akariho hamaye amahoro. Umwami kumubwira yuko wadusuzuguye ubwabyo ni ikibazo. Tugaragara nk'aho tutagiye kubahiriza ibyo yadutumye. None urumva twamubwira ngo abantu twababwiye none ntabwo bashaka kugenda. Ntabwo nabasuzuguye, munyumve neza, mumbabarire basi mumvugira ndeke nigumire muri iri shyamba, niho hantu honyine nabonera umutekano. None se wa mubyeyi we, umwami yaramuka yohereje izindi ntumwa ko bizakugiraho izindi ngaruka? Mubyeyi, nta kindi kintu dufite kubikoraho. Itegeko ryatanzwe nuko ugomba kuva muri iri shyamba ukimukira muri ruriya rusisiro. Twebwe ntacyo dufite kubikoraho. Ubwo rero ndumva twagenda, ubwo nawe ugomba kwimukira muri ruriya. Kandi ntusigare urira, gerageza ahubwo wimuke hakiri kare, ntituzagusangaho ubutaha. Mama, Mwana wanjye ko Mama, none se kuri hano bimeze gute? Turi mu bibazo. Ibibazo bigenda ute? Tuve muri iri shyamba twimuke, ngo umwami yatanze itegeko ngo nta wundi muntu ashaka hano. Ma tugiye kuva hano. Ariko cyure nyabwo urishimye koko, urishimye batwirukanye. Nese mama ntabwo bishimishije. Ntabwo bishimishije be na gato. Waba uruzi hano tugiye kujya ibibazo birimo. Harimo ibibazo. Nta kuntu twavana mwana wanjye, twaba turi mu bibazo bikomeye cyane. Twakagombye kuguma hano, ariko umwami yatanze itegeko. Mariro nawe uri kunshaka. Ubu sinzi ikintu ngiye gukora ni ukuri noneho. Ma. Iryo joro basi tuve hano. Ku mwana wanjye gukora. Umva mukobwa wanjye nkubwire, abahwituzi babyutse bavuga yuko hari abakobwa bazajya ibwami. Ntabwo wemerewe kujya muri abo bakobwa, ugomba kuzaguma aha ngaha. Kubera iki ntagomba kujyayo? Ntabwo byemewe, abakuru babyanze. Imiti natanze hariya nagutanzemo igitambo kugira ngo bazakunde umwana abone intsinzi. Ntabwo wemerewe kubajyamo rero. Ubukoko ni gute wisanze ubundi muri ibi bintu? Uyu ni umuco wacu, na ba sokuru bacu na ba sogokuruza barabikoraga. Ntabwo rero tugomba guta umuco w'iwacu. Si uko numvaga nshaka kujya. Ntabwo ugomba kujyayo. Rega niyo nzira banyuzemo kugira ngo babashe gukora biriya byose. Numvaga kujya ibwami. Ugomba kuguma aha ngaha. Kandi ujya wumva icyo nkubwira. Tuma ubundi ni gute wisanze muri ibi bintu koko? Nakubwiye yuko ari ibintu narazwe na basokuruza bacu, kandi ni n'umuco wacu. Tugomba kubikora rero nk'uko nabo bajyaga babikora. Kandi ugomba kumva ibyo nkubwira, nta bya ugomba kubyumva. Ntakubwiye yuko utagomba kujyayo. Mama, njye ndashaka Ubyange ubyemere. Basi mbabarira. Nta kukubabarira ntabwo. Kuko hari amahirwe menshi nyine. Sinshaka no kubyumva. Ayo mahirwe aruta umuco w'iwanyu ni ayahe? Nanjye koko mbabarira basi, nkora iki kugira ngo Nta kintu na kimwe ugomba gukora, ahubwo akira. Igihe cyose nzaba ntakiriho, ugomba nawe kuzabikora. Ibyo bintu ntabwo ugomba kuzabikora, ni wowe mwana mfite. Abakuru baragushimye, Oya, n'ubundi ntabwo namaze kubagushyikiriza. Ugomba kubikora. Ntabwo nzabikora. Icara ahangaha, ugomba kubikora wabyanga wabyemera. Oya, ntabwo nabikora, ntabwo rwose. Binginga ubabwire yuko nshaka. Ntabwo bishoboka, baragushimye n'ubundi bamaze kukwakira, ahubwo nawe bakira ubashyikire. Ntabwo nabifata. Gira vuba. Ntabwo nabifata. Gira vuba. Oya, nshaka kujyayo, nshaka kujyayo. Nta hantu uzajya. Nzajyayo. Ntabwo ugomba kujyayo. Binginge basi. Nta kubinginga kintu. Mbabwire, Ni wowe abakuru mbabwire basi bashimye, ugomba kubemera, ugomba gusigarana umuco w'iwanyu. Uri kunyumva neza? Uyu ni umuco wa ba sokuru na ba sogokuruza bacu. Nta mpamvu yo kuva ku gicumbi. Ntabwo mbishaka. Uzabyemera, urabyemera, ugomba kubyemera. Nta hantu uzajya, ugomba kubyemera. Ntabwo mbyemera. Na n'ubu nturabyemera, nturakaza abakuru wa mwana we. Jya wicara hamwe kandi umenye ubwenge. Koko mwambabariye. Nimwakire babyeyi, dore umukobwa wanyu namubazaniye. Ababyeyi nimwakire umukobwa wanyu namubazaniye, umukoresha icyo mushaka ni uwanyu. Tega uruhanga rwawe. Mwamubonye babyeyi, ni umukobwa wanyu namubashyikirije. Agomba kuzabumvira igihe cyose, kandi n'icyo mubwiye agomba kugikora. Mwana wanjye rero, abakuru bakwakiriye. Ubu ikintu cyose bazajya bakubwira ugomba kujya ugikora, kandi ukabikora ubikunze nk'uko nanjye mbikora. Kandi bamaze no kukwakira. Kujya ibwami birangiye. Ntabwo bishobora gukunda, kandi namaze kukubwira yuko bidashoboka. Akira kandi ujye usangira nabo. Gira vuba. Nisigira ama turahagarara hano kugeza ryari? Biteze cyorinya. Uransuhuza kandi turi kumwe. Uzi impamvu burandi ngushohoje? Cyorinya, ibintu ushaka ko kubaza uransubiza cyangwa nagusubiza? Ikibazo werekana umbwira yuko hari ibyo ushaka kumbaza, ariko nategereje ngo utobore uvuge ntahebye. Ahubwo tereka hasi akabindi. Banze nkubaze kuko hari ibintu nshaka kukubaza kandi ubinsubize unabinsobanurire, kuko niwe ubizi cyane. Bigenda gute? Uriya musore bita Higiro, uzi aho yagiye ko namubuze? Ntakubeshye, nta makuru ya Higiro mperuka pe. Cyurinya, ibyo bintu ntubimbwireho. Girama, ubwo mperuka guhura na Higiro twahuriye ku mugezi, gusa ntabwo twatindanye ko nihutaga nahise nitahira musiga aho ngaho. Cyurinya rero nta makuru ye mperuka. Ibyo bintu ntabwo wabimbwira. Ibyo bintu ntabwo wabimbwira ngo Higiro ngo ntaguzi ngo ahantu aherereye, kandi nzi yuko Higiro umukunda. Girama, njye ntabwo nkunda Higiro. Sinigeze nanabitekereza pe. Cyurinya, ni wowe uvuze yuko udakunda Higiro? Ntabwo nkunda Higiro. Higiro naramubonaga igihe cyose agutwaje amazi, urabyibuka? None wowe uri guhakana ngo ntabwo Higiro umukunda? Erega kuba yarantwazaga amazi ntaho bihuriye no kuba njyewe namukunda. Cyane ko tutigeze tunagira ibyo bihe byo guhuza ngo tuvugane ku by'urukundo. Uri kumwihakana, ndatambuka nagera hariya hirya ziriya nshuti zawe zikirirwa zinkubita kubera Higiro. Urumva ibyo bintu uri kumbwira njye nabyemera? Ntabwo nshobora kubyemera. Cyurine, urambwira ahantu Higiro yagiye, simperuka kumubona. Uko udaheruka kumubona niko nanjye ntaheruka kumubona. Wigize marayika rero, wigize umwana mwiza rero. Ugomba umbwira ahantu Higiro yagiye. Nese ubu njye ndahabwirwa n'iki ko? Bimbwira neza, niwanga ndagupfukamisha hano. Girama, ni ukuri ntabwo nzi ahantu Higiro yagiye pe. Umva, icya mbere Higiro nanjye naramukunze, niba utarunabizi ubimenye. Nurangiza ubwo ngo ntabwo uzi ahantu yagiye kandi mwari inshuti, ntabwo nshobora kubyemera na gato. Ugomba unyereke Higiro ahantu ari. Ahubwo Girama, uvuze ko wakunze Higiro. Yes. Niyo mpamvu nigeze kubabonana. Ahubwo ndumva rero wakabaye umenya ahari. Ibyo ntabwo ari njyewe wakabibajije pe. Umva ukuntu utangiye kumbwira ngo ni njyewe wamenya ahari, kandi wowe mwaririrwanaga igihe cyose. Ese igihe cyose kihe? Wambonanye nawe inshuro zingahe? Cyurinya, ibyo bintu wikomeza kubimbwiraho nubwo badutumye amazi ngo tujye kuvoma nkaba naguhagarika. Ndavuze ngo uhite upfukama ahangaha. Pfukama, tereka hasi. Girama, wambabariye kuko tereka hasi. Tereka hasi, nari nanakamena ahubwo ukabura uko ubwira mama wawe. Pfukama. Girama, ntabwo nzi ahantu Higiro ari pe. Cyurinya, nkubwize iki? Ndavuze ngo pfukama. Pfukama. Nta soni wowe. Higiro ndamukunda, nari narabikubwiye. None wowe urava ahangaha ari uko umbwiye ahantu Higiro yagiye, kuko niwe nkeneye. Ndahabwirwa n'iki se ko tutabanaga? Ubwo uri kubimbwira ngo mbigenze nte ko nta kintu na kimwe ndi kumva muri wowe. Icyo nshaka ni Higiro, nta wundi nkeneye. Urapfukama ari uko umbwiye ahantu Higiro aherereye. Ibyo se urabimbwira ngo bitambuke? Uri kubabara? Urahaguruka ari uko umbwiye ahantu Higiro yagiye, ntabwo ushobora kubyemera na gatoya. Uri kubabara se? Uri kubabara, ibyo ngibyo birandeba njyewe. Icyo nkeneye ko ari Higiro, hari undi nkeneye? Ariko ubundi turavukana. Tutavukana. Ahubwo wowe kuba ushaka kugira ngo umpemukire. Ubu se ubimbwiye nk'umuntu nk'abantu tuvukana, ukambwira ati Higiro yagiye aha n'aha, hari ubwo byakubangamira? Nta nubwo se nahita nkubwira ngo haguruka. Girama, ntabwo nzi ahantu Higiro yagiye, mbaye mazi nabakubwira. Girama, ndi kubabara. Umupfukame paka umbwiye ahantu Higiro yagiye. Iyo ubabaye se? Girama, ndi kubabara. Uri kubabara. Iyo ubabaye. Cyurinya, mwana wanjye, ko upfukamye ahangaha byagenze bite? Haguruka. Haguruka umbwire uko byagenze. Byagenze bite? Mani Girama. Nose ubundi ko mbonye akirukanka, ikibazo gihari ni ikihe? Ari kumbaza Higiro kandi njye ntabwo nzi ahantu Higiro yagiye. Mana yanjye, uriya mwana arananiye. Mana. Niko se Cyurinya, koko nk'ubu ngubu ndamenya ari ibiki? Ntabwo ari Girama se uri kumbaza Higiro. Njye Higiro ndamuheka. Higiro nzahaba. Higiro se ubundi ninde? Higiro ninde mwana wawe? Mama, ni wa muhungu waje kundeba mu rugo ntahari. Arakubaza Higiro se? Higiro mubana mu nzu, Higiro ubi wabo, Higiro uramukubaza ngo umukure. Njye ntukambaze Girama pe, wagira ngo afite ibiba byamuteye. Uriya mwana arananiye. Uriya mwana ko ananiye koko mwana, uriya mwana nzamukorera iki? Ngwino twitahire. Ihangane, ngwino twitahire, ifata gahunda twigendere. Uyu munsi nawe amazi ajye kuyavoma, ngwino twigendere, n'ubundi yakubabaje yakuvunnye ndebera ukuntu yakugize. Twigire mu rugo mwihorera, ndaza araza kumbona ajya kuzana amazi wenyine. We mugire. Werega nakubwiye umwana ni wowe sha, uri kubibona ko umwana ni wowe. Ntabwo ari kumenya Kinyarwanda. Wabibonye? Umugabo n'utsinze. We musimbuka. Simbuka. Simbuka. Nawe gerageza, nawe gerageza, nawe gerageza. Simbuka, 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 simbuka. Uyu mwana koko Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwari we. Simbuka, simbuka, simbuka. Nimunyereke ubutwarisha. Simbuka, simbuka. Nimunyereke ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Subiramo, subiramo, subiramo. Ririmba, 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 ririmba. Nimunyereke ubutwarisha. Ririmba, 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 ririmba. Yewe ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwari we. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Nimunyereke ubutwarisha. Yewe ubutwarisha. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Njyewe nitwa Igikomangoma twogeye. Yego. Twogeye cyogeye. Cyogeye. Yego nanjye nitwa Hogoza. Ni izina ryiza. None se Hogo? Karame. Wari uri kujya we na bagenzi bawe. Inshuti banjye bari bagiye kuvoma nanjye ngiye gutashya. Bameze neza. Umva sha muze mujye gutora uno mukobwa inkwi kandi muzigeze iwabo. Mugire bamwihute. None se ko nashakaga kugusaba umwanya byakunda? Byakunda nta kibazo. Yego. Byari. Ubwo nyine wambwira wagiye ufite uyu mwanya nyuma. Ni ukuri ndakubonye numva umutima wanjye urakwishima. Cyane rwose. Wewe useka neza. Ariko shaka mutajya gushaka mutegereje. Mugende vuba mugende. Yego nyagasani. Mwihute mwihute vuba mwihute mwihute. Naho ubundi. Njye rwose uraguhuye n'igikomangoma humura rwose ubu ngubu waguye ahashashe nta kibazo. Yego ndabibona. Waguye ahashashe cyane rwose. Ni byiza. Nanjye uzi ko ntarenze ko muri uyu muri aka gace habamo umukobwa mwiza gutya ra? Cyangwa mfite akazi kenshi namwe murabizi. Akazi se ufite ni akahe karuta ak'abana? Arega mumenye twe tuba dufite imirimo myinshi turi babiri gusa. Imirimo se utawibariye. Umuntu Higiro uramuheruka ko twamubuze? Higiro? Yego. Ngeze nzi amakuru ye ngenda abizi. Ni kubera ko twari tuzi akundana na Hogoza, tuzi ko ushobora kuvuga amakuru yiwe. Ariko cunda, niba nibuka neza, ubwo duherukanye na Higiro. Twibuke igihe twavaga kuvoma, tukabasanga ari kumwe na za nshuti ze, yagize ikibazo. Igihe yari arwaye tumusanga aryamye. Ubuse ntiyaba yarakomerejwe we? Icyo gihe se na n'ubu? Urumva twavuye kuvoma turaza. Tugeze imbere dusanga ahantu Higiro n'inshuti ze bari, ariko bigaragara ko Higiro yagize ikibazo, tumuhembuza amazi twari dufite. Ariko kuva icyo gihe ntabwo nongeye kumubona. Hashize igihe ntabwo yaba atarakira. Mbese namwe ntabwo muzi amakuru ye? Muze twaba turi kukubaza tubizi koko. Tubazi ko nawe zamukunda aramutubaza kandi iyo twakabaye tumubaza, ariko yamutubajije urumva ntiwabona ikintu umusubiza. Niyo mpamvu mukuru wanjye muri iyi minsi yarahindutse. Ahora ka Higiro tumubona ukibibona rata tuzaba tumubona cyangwa se ubwo yenda hari ibindi yenda ugiye gutanga nakize. Umva rero nanababwiye mbabeshya nubwo ubona Hogoza wakundaga Higiro ngiye nkabigendamo gake, nanjye Higiro umwana naramukundaga, ni umuhungu mwiza. Ubundi uretse ko byahuye nuko Higiro afite n'umukobwa akunda. Nabivugaga nanjye ntarakunda, ariko abakobwa kugira umukunzi rega ni byiza. Ndetse nawe mama yakunze Higiro. Ariko Higiro uramuzi? Ntabwo mvuze ko nakunze Higiro, ahubwo mvuze ibyiza byo gukunda. Ariko harimo akantu kandi ngiye mfite uwanjye mukunzi. Mureke mbabwire si ukubabera. Buri munsi iyo ntekereje gukunda, imbere yanjye mpita mpabona ishusho ya Higiro. Ubwo nawe washaka kuzarwana n'abagozi se kandi? Abagozi ahubwo bwari kuzamukuye. Nyine ni uko mbyirinda. Abagozi bamukubita ukamushobora. Yaba amena uzi harya azamura umujinya gutya. Ariko uzi iyo yabaga atangiye kuvuga Higira twese twageraga gutya. Yagufashe kuri Higira. Aha ni umuhungu mwiza, umusore muremure ndetse n'umunyarwanda wuzuye. Ahubwo se umugozi aramera ate none? Ko Higira abuze? Ndumva ari ikibazo. Nise Higiro byagenze ibyo ntabwo mbizi pe. Ariko wazabaza za nshuti ze. Aha utundi wazabajije umukunzi wawe. Ikibazo ni uko ushobora kumubaza akagira ngo hari ikindi ushaka. Umukunzi wanjye si ubwo yaba yumva nshaka iki kuri Oya yabigiraho ikibazo. Oya njyewe namubaza nkohereza Hogoza. Mbese ntazi ko Hogoza turi inshuti kandi akaba azi ko yakundaga. Oya ahubwo Hogoza yamwibariza. Hogoza yaramwibariza. Higira arabuze Hogoza none ajye kubaza uwanjye bari batwara. Reka reka nzababariza. Ibyo byo kuvuga ngo nzajye kumubaza. Oya ukuntu afite umukunzi mwiza. Ibaze rero ahuye na Hogoza. Bidese wa wundi wawe se. Komura natwe tuzahabona. Ntacyo naba nyiramuye. Abakobwa bise bibaha uburenganzira bwo kuvugana n'umukunzi wanjye. Ntuzasanga nakunze. Ariko nta nubwo yanabemera. Higiro. Wabitinyuka. Ikibazo ni uko tutazamubona. Kandi we mba mbona Hogoza muzapfa ubusa. Urumva none Hogoza nabivumbura ko uri kwivugishwa kuri Higiro gutya. Ubundi ubona ndwanya na Hogoza ubona yanesha. Ngaho rero. Uzi ko mwari ku ruhande rumwe. Njye noneho nzajya ku rwande. Niba ushaka gukunda Higiro. Ese ko umukunda atakiboneka? Iyo umukunda kera noneho mukajya mubana hireba. Higiro yabaye Higiro. Ariko yari afite umukobwa mwiza akunda mwiza. Inde se? Higiro. Umukobwa yakunda. None se? Uriya mukobwa ni mwiza nta nubwo Hogoza yamukura. Inde se? Cyangwa barajyanye we. Nari nabyibushye. Ubwo ntiwasanga yaricariye wa mukobwa. Cyangwa cyuri inyana zaho ahantu Higira. Gusa urumva yahayoberwa. Ubwo wasanga barahunze akavuyo ka Hogoza. Nese Cyurinyana muramubona basi. Bataba beza reba ukuntu Hogoza yabaga afuhira uriya mukobwa ibaze noneho yajya kumubona. Ariko buriya Higiro nawe yarabirebye aravuga ati reka twigendere. Oya ntago mubizi nawe amakuru mufite ntago muzi ko byagenze. Nibyo muri Higiro. Reka kumuvuga akaba no kurya bikamukora. Ahubwo reka mbibutse akantu. Muribuka wa mukino twajyaga dukina Nyiramakemwa. Nyiramakemwa ndawuzi. Umusore awuzi wowe wabaye uhari. Ndawuzi ariko ibintu byose ubizi wowe. Ase ubundi mubona njye ndi umwana. Umwana ajya abyemera. Ngaho mukine dukine. Niba ubizi dukine. Aho riri. Ntabwo mbyibuka neza. Ntabwo nabyo. Ni amakemwa ni kazi. Rata dukine wowe. Igice nyine. Ngenda kuririmbira niba utabyibuka. Amakemwa wari wagiye hehe nari na ariko mwese nabyo. Abakobwa bafite aha ngaha mwakuriye hehe. Amakemwa umva tujye byabananiye. Yo mama ndabona mwese nabyo muzi. Reka tugende tuvome tuzamukana amazi. None se mbayerekeze. Ko uyu munsi turi bujye mu itorero. Ari turiga indirimbo nshyashya. Ariko uyu munsi ni kwa kangahe? Nyiratunga batubwiye ubushize. Wowe urinze. Tureba amazi. Nyaturira iki se? Tureba amazi. Njyewe ntago ndi nyoko Suzana, aho wamushyize urahazi, ndi mama wawe. Ku buryo uza gukomanga hano uzi neza ko umugabo agiye ntakomanga nturi sheri wanjye. Maze kukubuza inshuro zingahe kuza hano? Ese ubundi umora iki? Ntukongere kunyita so narakwiyama. Nzakica. Ariko mureke mbabazi. Ubu ushaka kunyicira hano mu nzu kubera iki? Ariko shawe. Ariko uziko uyu mugore ari mugome. Agine. Reka ikanzu ya mukuru wanjye. Genda gake. Garuka hano. Umukobwa we umwana we nyina akunda. Ura ndamukura mu nzira ngo waye iminsi 3.